amahoro y'Imana yongere kubana nawe kandi akomeze gukomeza abana nawe mu byo ukora byose rikanizire ko uhuru ukomeje kugubwa neza no kugira byiza mu rusange umukunzi wacu demokona twumugana byose n'amakuru tudugura tukugezaho gatanu kuri gatanu nongeye kugusuhuza uherereye hose ndagukomeje nkubwire igihe ukomeje kugenda kubana natwe rero ni ibintu twubaha cyane tubifata nk'ibintu by'agaciro bidafite ingano na neya n'akindi twabifuriza usibye kubasabira umugisha ngo Imana ishobora byose ikomeze umugisha imirimo y'amaboko yanyu kandi nizere ko mukomeza kugenda mu ntugerwa na gahunda zose z'amakuru agiye atandukanye tugenda tubategura tukabigezaho gatanu kuri gatanu rikanze nite ninja mu makuru menshi atandukanye yakomeje kugenda atugiraho none ahangaha mu makuru atandukanye reka ngubwire uburyo ku makuru akomeje kugenda avugwa kubifitanye isano n'umutekano na politiki nze kukubwira kuko bikomeje kugenda bivugwa hirya no hino ndajya muri Republika ya Magaze Kongo ngubwire uburyo hari umwe mu magambo ukomeye cyane M23 yaje kuba iyo umugambi waburijwemo cyane mu buryo bwari bukomeye cyane no umugambi wari wiswe cyitwa Plan B no umugambi wari ufite bari bahagabye gutera igitero mu buryo bukomeye cyane ariko nanone umugambi waje kuba waburizwamo kunyemerera nite ninja muri amakuru yose atandukanye kuri kugenda avugwa hirya no hino ngo ayikaze kaze nanone mu makuru yacu agizwe tugana ngo kubona amakuru akomeza kugenda atugeraho umutwa M23 uheruka kuburizamo umugambi wa leta Republika ya Demokarasi ya Kongo wiswe Plan B warugamije kubambura umujyi wa Munagana n'utundi duce wigaruriye muri teritwari ya Rucuro mu kwezi kwa kamena 2022 nk'uko amakuru agera ku kinyamakuru cyitwa Rwanda Tribune kwa 22 kanama 2022 aganira n'itangazamakuru ku kibazo cya M23 kwa Patrick Moyaya umuvugizi wa guverinoma ya Republika ya Magaza Kongo akaba na minisitiri w'itumanaho n'itangazamakuru yereru yavuga ko ubutegetsi bwa Perezida Fardc Tshisekedi Tshilombo buri gutegura ikiswe Plan B mu rwego rwo kwambura umutwa M23 mu gihe wa Munagana n'utundi duce twose wigaruriye muri teritwari ya Rucuru herere muri Kivu hiya majyaruguru icyo gihe yagize ati nubwo dutegereje gahunda zizava mu biganiro bya Nairobi na RWANDA kandi dukeka ko zishobora kuzatanga umusaruro mu gihe bidakunze turi gutegura Plan B cyangwa se andi mayeri tuzakoresha tukaba twashaka uburyo twakigarura umujyi wa Munagana no kwisubiza ibindi bice byose bigenzurwa na M23 kwa muri teritwari ya Rucuru ibyo tuzabikora vuba tutitaye ku giciro bizadusaba icyari cyo cyose amakuru aturuka muri Republika ya Demokarasi ya Kongo yemeza ko ikiswe Plan B yari gahunda ya FARDC yo kubanza kwisuganya no gukusanya intwaro zikomeye harimo n'inshyashya zagombaga kugurwa mu rwego rwo gutegura ibitero simusiga ku mutwa M23 n'abaye yifasha nk'uko babigarukaho ngo ibitero bigamije kuyambura bunagara no kwiyirukana muri ku butaka bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo nyuma yaho uyu mutwe wari umaze kugaragaza yuko ufite imbaraga zidasanzwe amakuru akomeza avuga ko ko ikindi FARDC yagombaga gukora ari gukusanya abarwanyi benshi baturutse mu mitwe y'inyeshyamba nka FDLR Mayimayi Nyatura n'indi mitwe itandukanye yikorera muri Kivu y'Amajyaruguru kugira ngo ibafashe kwambura M23 umujyi wa Munagana no kwitsinsura ku butaka bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo benshi bagize ikibazo ahangaha bavuga ati ufite ikibazo cy'uko uhanganye ndetse hari imitwe itwaje intwari kwegarije hanyuma kugira ngo urwanye imwe uri kwitwaza iyindi abenshi bavuga ati bundi Republika ya Demokarasi ya Kongo ni iki kibazo gihari tusibye no kureba ko wenda M23 ishobora kuba yiteje ikibazo cyangwa se ari yaba ari n'ikibazo wundi ni gute uvuga ngo uri kurwanya imitwe itwaje intwaro kandi wifashisha indi mu rwego rwo kurwanya undi ibyo ngibyo byazatanga iyihe grani y'amahoro iki gitero cy'ikiyongo cyagombaga kuba kiremereye cyane hifashishijwe abasirikare benshi n'intwaro nyinshi zikomeye ku buryo ubutegetsi bwa Republika ya Magaza ya Kongo bwari bwizeye ko nta kabuza M23 izahita yamburwa Munagana ndetse ikirukanwa ku butaka bwa Republika ya Magaza ya Kongo nk'uko byagenze ahagana mu mwaka wa 2013 urabyibuka neza M23 yaje kumenya aya makuru ko FARDC iri gutegura igitero simusiga yifashishije intwaro zikomeye kandi nyinshi z'abarwanyi benshi mu mutwa FDLR Mayimayi Nyatura bituma nayo itangira gukaza ibirindiro byayo mu duce twa Munagana chanzu kibirindi kabindi runyoni cengerero n'ahandi henshi umwanzi byashobaga ko yaza kuba yacengerera akaba yabasanga nyine
Ibyo byose babikoze mu rwego rwo kwitegura no guhangana n'ibitero bya FARDC yari irimo gutegura yabikubaga bakurura kuri M23 n'imwe mu bitero byari biri guga cyangwa se byo bigutegurwa no gutegetsi bwa Republika ya Demokratike ya Kongo byiswe Plan B. Kandi M23 yakomeje kwakira abarwanyi benshi bashya bayihungiraho by'umwihariko ku rubyiruko rw'Abanyekongo bavuga Ikinyarwanda baturutse mu cyo twa Masisi, Rucuru, Kivu y'Amajyepfo n'abandi baturutse hanze ya Republika ya Demokratike ya Kongo bamaze igihe mu buhungiro mu bihugu bitandukanye byo mu karere k'ibiyaga bigari bituma irushaho kwiyubaka no kongera umubare w'abarwanyi bayo. Kwa 19 kwakira binaho kugenda kabiri nk'uko Plan B yari yateguye neza uburyo igitero cyo kigiye kuba cyagabwa kuri M23 n'abayifasha FARDC ifatanyije na FDL n'imitwe itandukanye ya Mayi Mayi Nyaturu nk'uko nabigarutse n'indi myinshi cyane kandi igiye ikomakomeye mu gake yabagabye igitero gikomeye ku bintu bya M23 bigamije kuyisubiza inyuma no kuyambura bidusubirwa uduce twose yigaruriye muri kamena naho kugenda kabiri bimwere ku mugi wa Bunagana kugira ngo bugenzuzi bw'umupaka wa Republika ya Demokarasi ya Kongo na Uganda bwongere busubire mu maboko ya leta y'Kinshasa. Amakuru yo kwizerwa dukesha imboni yacu iri muri teritwari ya Rucuru avuga ko FARDC yaje gutungurwa bikomeye n'uburyo M23 yari yiteguye bihagije ahubwo ikaba ariyo ihindukirana abashakaga kubahondagura ndetse ikaba ariyo isa nkaho ikora ikintu cyo kubasubiza inyuma mu buryo bwihuse nyine ndetse kandi isi n'abambara n'indi bice byinshi bari basigaranye muri teritwari ya Rucuru harimo n'ikigo cya gisirikare cya Rumangabo gikomeye cyane mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibintu bitari byitezwe na busa bishobora kuba byaba. Ni ukuvuga muri make icyumvikana hari hateguwe Plan B hanyuma iyo Plan B za gutuma M23 ahubwo yisi iboneraho gufata ibindi bice bitandukanye. M23 kandi yabashije kwambara FARDC intwaro nyinshi kandi zikomeye n'abasirikare bayo benshi ibafatamiri abandi bibahitamo kwiyambura impuzankano za gisirikare bagahunga urugamba kubera igitutu cya M23. Ubu M23 aho gusubira inyuma nk'uko byari biteganyijwe muri Plan B y'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ahubwo irarushaho kwigarurira ibice byinshi ndetse teritwari ya Rucuru hafi ya yose ikaba iri mu bugenzuzi bw'uyu mutwa M23. Ntabwo uru Rwanda rwakumva havugwa umunyarwanda rwakumva havugwa urwanda rwabona muri ibyo byose ari n'abandi bahohoterwamo ngo rutoranye rugomba kubivugira hamwe uko ibyo byose ni ibikorwa by'ubushotoranyi igamije gusembura u Rwanda. Gute rero aha ngaha rero ngiye ku giti cyanjye ndumva hari mandate ya leta ya Kongo guha umutekano ituza abakongomani n'ibihisemo cyavuga ati twebwe aba bakongomani bavuga ikinyarwanda turabashyira mu gatebo kamwe n'abanyarwanda. Iyo ni mirongo itekerereza yawe ariko ntabwo ari umutekerereza guverinoma y'u Rwanda ahubwo icyo ushaka kubaza ubwo ntimwaba muri mu kwivanga mu bibazo bitabareba mwebwe nk'u Rwanda ntabwo twivanga mu bibazo bitabareba.